Je kandi muri Nyanza iminsi itatu ishize ibiro by'akagari bibuze ibendera ni inkuru tugiye kubagezaho Voice TV Rwanda nk'ibisanzwe reka ngusaho ugiye kuyikurikira utarakora subscribe rebije muri umutukuri yanditseho subscribe uri munsi ya video rikandeho bijye bigufasha kubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu bambere abaturage inzego z'ubuyobozi inzego z'umutekano bamaze iminsi itatu ku biro by'akagari kanyamure abashakisha ibendera ry'u Rwanda ryabuze umunyamakuru w'umuseke dukesha inkuru wageze ku biro by'akagari akanyamure mu murenge wa Muyira mu karere ka Nyanza yahasanze abaturage benshi abayobozi mu nzego z'ibanze n'inzego z'umutekano intandaro ya byose ni ibendera ryibwe tuhagera twavugishije umwe muri aba baturage atubwira ko yabwiwe ntandaro yuko kwiba akwiri ibendera yagize ati twabyutse tubwirwa ko ibendera ry'u Rwanda ryibwe gusa ntiharamenyekana rwose waba yararyibye umuseke dukesha inkuru amenye ko amakuru ko ibendera ryibwe kwa gatatu w'iki cyumweru kugeza kuri uyu wa gatanu ritaraboneka inzego z'ubuyobozi azabimenyeza azihawe amakuru ku isaha ya saa tanu z'ijoro n'ironda ry'umwuga riba muri kariya gace kuva icyo gihe abaturage bafatanyije n'ubuyobozi n'inzego z'umutekano baracyakomeje gushakisha umuseke kandi dukesha inkuru amenye amakuru ko umudugudu wa Kanyundo muri aka kagari akanyamure ariho abashyira mu majwi ko baba barajyanye abuyo iryo bendera impamvu ukekwa nuko ngo ari umukuru uriya mudugudu ari n'ushinzwe umutekano waho batumvikana hagati yabo bityo abigakekwa ko byaba byarakozwe n'umwe muri bo agamije gushyirishamo ubundi munyamakuru kandi ari mu nzira ahuye n'imodoka ya polisi yerekeza muri kariya gace amakuru avuga ko umwe mu bagize irondo ry'umwuga yaba yaratawe muri yombi twagerageje kuvugisha umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Erasme ariko ntibyadushobokeye kuko muri make yatwimye amakuru yuko bihagaze ngaho rero reka tuguhe ikaze no mu yandi makuru Voice TV Rwanda icyo usabwa wowe ni ugukora subscribe ni mu gihe kandi wahoze mu ngabo akaba yarakoreraga isiko muri iki gihe hamenyekanye impamvu yabashije kuba yakirasa umugabo yirashe inkuru iri kugarukaho na benshi cyane yabereye muri iki gihugu cy'u Rwanda atugiye kubagezaho muri aka kanya mu nkuru irambuye ariko ngose wowe ugiye kurikira utarakora subscribe rejeje muri umutukuri yanditseho subscribe uri munsi ya video rikandeho abije bigufasha kubasha kubona amakuru yacu umwe mu bambere mu nkuru irambuye ivuga ko umukozi wa kompanyi ya Isco wanabaye umusirikare w'u Rwanda witwa Mugiraneza Wallace alias Chachana wari utuye mu kagari ka Gasoro mu murenge wa Kigoma mu karere ka Nyanza bikekwa ko yirashe bitewe n'uko umukozi we yamurongoreye umugore amakuru y'urupfu rwa Mugiraneza amenyekanye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa mbere ubusanzwe yakoreraga kompanyi icunga umutekano witwa Isco aho yacungaga ibigega by'amazi bya Wasake ni mudugudu wa Nyamazi mu kagari ka Mpanga umurenge wa Mukingo mu karere ka Nyanza kugeza ubu ngubu biri gukekwa ko yapfuye yirashe byamuteye kwirasa ngo yahoze ari umusirikare w'u Rwanda ajya mu butumwa bw'akazi ari byo mita misiyo akajya yohereza umugore we amafaranga umugore nawe akagura imitungo ariko akayandika mu mazina y'umukozi umusore wakoreraga muri urwo rugo ubwo yaravuye mu butumwa bw'akazi hanze y'igihugu cacana yaraje asanga imitungo yaguze yanditse ku mukozi we si ibyo gusa kandi ngo yanasanze umukozi we yarashakanye n'uwo mugore we nk'uko umuturage yabibwiye umuseke dukesha iyi nkuru yagize ati ari muri misiyo yohereje umugore amafaranga agura icyuma gisya n'ibindi aje asanga byose byanditswe ku mukozi wabo kandi uwo mukozi yaranamurongoye babana
abikekwa ko ari byo byose byamuteye kwirasa mu muhogo agahita apfa. Umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Erasme yabwiye kiriya gitangazamakuru ko bikekwa ko byaba byatumye cacana yirasa akoresheje imbunda, ngo byaba ari ibibazo yari afite mu miryango. Gusa Meya Ntazinda ntiyavuze ibyo bibazo ngo byose biri mu iperereza. Yagize ati “Nibwo yatangiye iperereza ngo hamenyekane ukuri nyako. Cacana asize umugore abikekwa ko yari yarigaruriwe n'umukozi we n'abana. Umurambo we wajyanywe ku bitaro bya Nyanza ngo ukorerwe isuzuma. Urumva ko rwose ari hatari, birababaje cyane. Voice TV Rwanda nk'ibisanzwe ni mugiye kandi muri Muhanga rwose umujura washatse gutema polisi yarashwe. Ni inkuru yabereye muri iki gihugu cy'u Rwanda ikomeje kugarukwaho n'abatari bakeya tugiye kubagezaho. Reka ngusaho ugiye kurikurikira turakora subscribe, urebe ijambo ry'umutuku ryanditseho subscribe, uri kandi bijye bigufasha kubasha kubona amakuru yacu rumwe mu ba mbere. Mu nkurambo ivuga ko ahagana saa 11 aha n'iminota 20 zo kuri uyu wa mbere tariki ya 15 Mata 2024, umupolisi ukorera mu karere ka Muhanga yarashe umugabo waruvuye kwiba inka y'umuturage ahita apfa. Byabereye mu mudugudu wa Kiduha akagari ka Kibaga murenge wa Rugendabari mu karere ka Muhanga. Umuseke dukesha iyi nkuru wamenye ko yitwa Dufatanye Federic w'imyaka 41, uyu akaba yaratuye mu murenge wa Hindiro akagari ka Gatare mudugudu wa Muhororo mu karere ka Ngororero. Hari andi makuru ko yari yafungiwe yarafungiwe kandi icyaha cyo kwiba inka akazibaga, ariko aza kurekurwa mu Gushyingo 2023. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugendabari Gihana Tarsisi yabwiye Umuseke dukesha inkuru ko uyu mugabo akekwaho ubujura yahuye na polisi ahetse igikapu bibiri abyuzuyemo inyama, baramuhagarika ashaka kurwanya uwo mupolisi. Ati yakuye umuhoro mu gikapu ashaka kutemesha umupolisi ahita rwose amurasa. Gihana avuga ko nta yandi mahitamo umupolisi yari afite kuko yatabaraga. Gitifu Gihana avuga ko bageze mu kiraro cy'uwitwa Ishamunda Vedaste aho iyo nka yabagiwe. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo SP Emmanuel Habiyaremye avuga ko iperereza kuri iki kibazo ryatangiye, amakuru yuzuye azamenyekana nyuma y'iryo perereza. Aha murumva ko rwose nta mikino polisi y'igihugu ifite ku muntu uzana ibintu byo gukina, rwose ni ukumurasa nta bindi byinshi. Voice TV Rwanda nk'ibisanzwe ni inkuru ibabaje, inkuru y'akababaro yabereye mu burengerazuba bw'iki gihugu cy'u Rwanda aho muri Rubavu rwose umusore usoje kaminuza yitabye Imana rwose igihe yaragiye koga mu kiyaga cya Kivu agahita rwose ahasiga ubuzima. Ni inkuru ibabaje ikomeje kugarukwaho na benshi tugiye kubagezaho. Reka ngusaho ugiye kuyikurikira ukurikirana n'amakuru yacu kandi ukaba utarakora subscribe, urebe ijambo ry'umutuku ryanditseho subscribe buri munsi ya video, rikandeho abigufasha kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu ba mbere. Mu nkuru irambuye kandi babaje ivuga ko umusore witwa Zawad Adolphe w'imyaka 27 avuka mu karere ka Rubavu aho mu murenge wa Gisenyi akagari ka Mbugangari yarohamye mu kiyaga cya Kivu ahita apfa. Iyi mpanuka yabereye mu murenge wa Gisenyi akagari ka Ningo mudugudu wa Nyaburanga ahagana isaa 12 n'igice aza mu gitondo. Uyu musore akaba yaherukaga gusoza amasomo muri Rwanda Polytechnic ishami rya Kigali aho cyahoze cyitwa IPRC aho yashimiwe mu bandi banyeshuri bose kuwa 12 Gicurasi 2022 nk'umunyeshuri witwaye neza 2022 anahabwa igihembo cy'5,500. ASP Elias Mwesige ukuriye ishami ryo mu mazi nyuma y'uko itsinda ashinzwe rikuyemo umurambo yasabye abaturage kwitwararika mu gihe baje koga abasaba guha agaciro umutekano wabo.
ati tubuze umusore wazize kutagira ubwirinzi, wazize kubura bagenzi be ngo bamutabare. Turasaba ko mugabanya akajagari mu koga. Hari ubwo usanga umuntu avuye mu ntara aje atazi koga mu mazi akishora mu kiyaga akoga, hari ubwo azana na bagenzi be ugasanga baramuretse bagiye mu bindi. Niba mwazanye mugiye mumuba hafi. ASP Mwesigiye yasabye abaturage gukorana n'inzego zitandukanye azishinzwe umutekano nabo bakagira ingamba mu kwicungira umutekano. Yavuze kandi ko abamaze igihe biga kuri icyo kibazo ndetse ku cyambu cya Rubavu akiri Nyanyumba hagiye gushyirwa abapolisi gucunga umutekano wo mu mazi, ku buryo uzajya agira ikibazo bazajya bahita bamutabara byihuse. Mu kiyaga cya Kivu by'umwihariko mu karere ka Rubavu, abantu bakunze kuruhama ahanini bavuye mu bice bitandukanye baje kuruhuka mu minsi y'ikiruhuko nubwo ingamba zirushaho gukazwa. Murumva ko rwose bibabaje cyane. Reka kandi nka Voice TV Rwanda twongere dusabire rwose uyu munyeshuri akugirira uko ridashira. Reka twizere ko Imana yamwakiriye mubayo.